sugira arakibanzamo muri iki gari umwanya nuwe arawufite umwanya nuwe arawufite ibyo ndabyemera rwose ko ahubwo na match ya mari abakwire kubanzamo sikura iki gari gusa na match ya mari twabuze igitego twabuze ni byinshi ariko nasugira ubona ko umwanya ugihari na icyuho kiracyagaragara cyari kwikenda sugira n'umwataka nyawe kwikenda ugora abadefanseri kuko iri byo korohera n'abandi gutsinda ibiro byo kuba urashyira tuyisenge sinzi urashyira medi kagere ura cyarananiranye nta gitego tubona kandi sugira sinzi ko yakina match 3 nta gitego arabona ntibibaho ibyo bintu kandi itego dutsindwa ntikirenza kimwe mugunga yabuze umwanya cyangwa ikipe ya APR cyangwa ikipe y'igihugu pero ubona baramubaniye bikaze pe match ya Etoile niba uyu munsi umbwira ngo match yo kwishyura kwishyura agomba kuba haryama match ya Etoile yo kwishyura mu gihe tuyisenga ndiyo yinjiyemo ubona ko ateza atanga akazi ntabwo na match ntabwo ashobora kubura akazi ntabwo ashobora kubura akazi n'umukinnyi ushobora kwera imintu umuntu akazamuka ariko byarananiye mugunga ziri kikuko abo nibo bataka babiri dufite nyabo abakinnyi nk'aba ariko bajya babaho abataka nyabo ni nyomero 9 abakinnyi usanga kina ariko abatoza kumukinisha byarabaye ikibazo tuzamwitera kazete burya arakazete rega nawe arakina ariko kubanza muzi ko bibi mu tuzamwita Olivier Giroud guhoza ewe ya Giroud we ariko muri Rio ari nta habona ariko raka kuva yagera muri Arsenal raka se niyo yatsinda ate nabonye ubwo agiye kuyiva benche arayirya raka arazimbura gatsinda ariko benche umwami Arsenal na muri Wenger bamuharaye ageza aho umwanya arutakaza kubanzamo ariko bitandukanye na Mugunga Mugunga ntarabanzamo yo ndavuga kuti yasubiye inyuma Wana vunga bamushyizemo biranga. Mu gihe Mugunga yaraje arategurwa. Petrovic nabyibuka ko yavuze ngo uyu mwana uvuye deuxième division ntimumubeshye ko aje kubanzamo kubona umwanya. Uyu mwana akeneye kwicara umwaka wose. Akabanza kiga ko bakuru akabanza gahaga imyitozo neza cyane. Deuxième division ni cyo cya mbere biratandukanye nabanza yige ko abo mu cyo cya mbere bakina. Ikintu cyari cyiza. Ko nuzi ukamubeshya ko aje kuba umwami mu kipe nkuru ntibishoboka. Uwo mwishi. Uwo mwaka rero wafashije Mugunga. Tangira gukina hafi gusoza Petrovic hagendeye batangira kumukoresha ariko mu gihe nyine yakabyajwe umusaruro nibwo atabona umwanya nge ndatunguwe no kubona Tuyisenge atari bubanze mera vunitse akabanzamo Nshuti Innocent twese tuzi rwego rwa Nshuti Innocent yabaye disemi kuri yahise Kigali kuri kwitonda ari Rugira yabo ari hanze na Rukundo mu gihe dutegereje Rugira yabo tubona kwitonda ari abatoza bagira ibyabo ariko yararabije ariko si uwo Nshuti ntujya kubona ukabona amavubi arayamagaye agahamagarwa sugira agasigara haryo ubushize wahamagaye Nshuti yari yahamagaye wa muntu ubwo rero amaso yacu abatoza babona uko bitandukanye natwe ariko si none si itandukanye rero mu mavubi y'indebo yabo ibiyi ntibatandikwa rezilita bose ni kureba kwabo kureba kwabo gutandukanye n'ukwacu kubyarike umusaruro bivamo n'uwe turabona ko sugira kwiriye guhamagarwa kanabanzamo ntahamagarwa ariko ikibivamo ni ugukubitwa na Uganda Arena Retour utanashose mu izamu hatari ukuvuga ngo rukwago ngo hari umupira mugoye kada sugira arakenewe hanyuma reka tugende ubwo yagarutse Rashid nayo ba ivirye bari bazi nayo nabonye ari kumbago witindije ubu yakaba yarakize yari maranye igihe aho yaviriye muri Tunisia nako muri Kani muri Kameruni agiye kwita amezi atandatu urabona ngo nahuye nayo mu Bugesera ati ndi muzima nta kibazo mfite mugazagaruka shampiyona isigaje amezi abiri nubwo azatangira imyitozo yo ku ruhande si amezi atandatu si ivi n'atandatu oya ariko buriya ngo biratandukanye hari utuntu bakuramo tutagoye uko yambwiye we bishobora gutwara amezi ivi uko biratagera urebe niba yuka muhire Kevin ajya muri Maroc kubagwa ntabwo byatinze kirtsene nuko bafite ibikoresho bikomeye uburyo ngo utuntu yari afite mu mavi sinzi uburyo batwita badukuramo ntabwo bitwara igihe eh ntabwo ari rigama ni utuntu bakuramo mu bakoresheje imyenge sinzi ukuntu babigenza so kumubaga bisanzwe ni utuntu bakura mu mavi tuba dufite ikibazo okay okay keretse wageze imvune ikomeye wa mugani wageze imvune ikomeye nibwo bakubara ariko Kalisa Rashid ni utuntu bagomba kuramo nka twa tuntu twa Kevin nyine